Hano Hey. nagira ngo rero nshake umusore wanjye mubwire reka muhereze ikoranabuhanga. Wakomeje kumfata, urongera uramfatira mfatirana. Nari nzi ko agiye kubona aho ngufatira, none Amubwirire. nahabuze n'ubu ngubu. Ese muhungu wanjye? Ahubwo se mubyeyi, ko nzi ko ari mu kigero cyanjye, utiriwe ugora abajya kumureba, waretse nk'icyivugo, kandi ko iyo mwumva ko ndi kumva umubavu we utamira hafi aha ngaha, wanyemerera nkamuhamagara nkamubwira ko byaciyemo? Erega reka nkubwire. Yego. Icyivugo cyawe ntabwo akimenyereye neza. Ah, Reka twariganye. Reka muhe uwo bamenyeranye. Umva ye, genda umbwirire ya ntore izirusha intambwe n'izindi ntore ziyigaragire, zize ziramutse Makombe. Ntaze wenyine, azane n'izindi ntore zimugaragiye. Niki tubujije kuzahogora? Izi muntu naje mbazaniye. Nuko gahakoni kabako. Ati ngizi impundu naje mbazaniye. Kamwe gataha karandi batahe. Izi muntu. Ariko sha, itaho gato, hari ibyo mbonye bahamagaye Eric, mbona haje koperative, avuga ndetse noneho ni Eric Coop cyangwa ni Eric Limited? Nuko ariko kandi nkomeza kubitegereza, ndebye uri imbere mbona ni umuherekeza, ntabwo yaba ari Eric, ndakurahiye. Ikintu nakundiye abaherekeza, bajya imbere, nta muherekeza ujya inyuma, bakunda kujya imbere, abagira ngo nibahindukira ahari baze kuba ari abanyuma. Ngaho nibatambuke nanjye ndebe. Mubyeyi mwiza, ntabwo natuma bose bakugera imbere, ariko kandi ndaza kubaha umwanya nabo baze kuza bakore mu biganza baturiweho kubaka. Nabonye nabo ari abasore bagejeje ibigero, uretse ko nabonye n'abazi gusokoza ubwanwa. Ndavuga n'isuri bagahera mu gusokoza ubwanwa, bakazabusokoza mpaka imyaka ikazaba imyaniko, bakazaguma mu kirambi bakahagumirirwa. Reka nze ndaje ndebe. Aha nimutambuke neza badi, nimutambuke neza, muze mureba ahangaha ndi. Reka nanjye mbe nicariye mukicara bama ahangaha, ubundi ahasigaye mbitegereze neza. Ah, uri imbere aratambuka, ariko ubwoba bwabaye bwinshi, afite igishyika, ariko aza no gusokoza ubwanwa. Mwamuhaye amashyi, mwamfurama? Mwamuhaye amashyi koko? Yagira ubwoba kandi ari no gusanga. Noneho ntabwo yaza gusanga ngo agire ntabwo muzi ubwoba. N'ikindi kintu mbonye, afite inyinya, ubagira n'inyota, bamushakira akantu hano. Komeza uze, komeza uze nsanga. Umva sha, nuza kundusha tura. Ibyo ni ibiki noneho? Nuko uraho neza Eric we, uraho neza. Urinde wande? Nta n'icyivugo azi, icyo azi ni ugusokoza ubwanwa gusa. Nigire hirya, ariko mumushimire, ntabwo yabuze byose di. Ntabwo yabuze byose. Uraho Eric, uraho neza, uraho. Wagiye se? Wagiye urweya aho wagiye? Ubwo se uzi iki? Ati nta na kimwe nzi, sindi na Eric. Itambukire nawe. Ariko ta reba, uretse gato, uretse gato, wagira ngo ni afande. Nuko uraho ma, uraho neza. Kuri twaje igihuru se, ukunda ubuki? Niba wishimiye nawe yimenya ingeso, ndabona yitwaje igihuru, arajya ngo abone aho zihomva. Ihagarare aho ngaho, nta kindi nkuvuze. Hari icyo navuze kibi se? Ariko namwe nabavuze neza. Uraho Eric, uraho neza. Ndaza kumenya Eric bose berekeza ngo Eric, ngo he, ngo he, ngo he. Uraho nawe, uraho neza. Aya matuza ni ayawe. Uyu nawe ni umushimira, yataragira gatatu mu gituza, ni mushimira, nayimuboneye. Uraho, ni amahoro. Nuko uri n'umusirimu, ambara rinete neza, urebe ariya bantu, ambara rinete neza, zambare neza, ubundi bapepere, zambare neza, hindukira urabe hariya abo bapepere aho mwagendanye. Ati murabona, ati ni umusirimu, yasirimutse ndamba. Nuko maze rero data mubyeyi mwiza, abasore bose basoretse neza, ni n'abasore bakwiriye bose, babaye abakwe bawe ntabwo wabagaya. Ariko kandi ntabwo uretse buri mukobwa wese agira umunsi we, akagira samedi. Uyu munsi ni samedi y'umwe mu bakobwa bacu. Ahubwo ndimo ndibaza, ese aba basore bose mbona bafite amasura meza n'imisaya itagomba abasuderi, bose tubashyingire? Oya, ndabihakanye ku mugaragaro. Mubanza mubanzere amashyi. Noneho nagira ngo sabe Eric, niba koko urimo aha ngaha, ariko nanakubonye nshaka kukumenya, ariko ndaje kumenye neza. Nagira ngo nkundire utere intambwe ebyiri wigira imbere, abandi bateye intambwe basubira inyuma imwe, wowe utere ebyiri batere imwe basubira inyuma. Ubundi Eric ateye intambwe ebyiri ajya imbere. Eric ati ndabona abantu baganira, ati intambwe imwe, intambwe ebyiri, imibare niyo ngiye ntuyirenze uza gusibiraho ukabyara. Eri uraba neza wapfura we, ni njye murama wawe wa mbere, manzi ubwe mu 1000 sha, numva ari banakuze koko. Aho ngaho komereza aho uri kwima. Data mubyeyi mwiza, nabonye Eric azi no mu 1000, reka manze mushimire. Noneho umva sha, itsa iyo nkoni yihereze uwo muntu, ntabwo uje guhangana kwa data, iwacu ni amahoro. Uraho Eri, uyu musore namwoye ndamwibwira, murabona ko ari we Eric. Data mubyeyi mwiza, uyu twanyiganye arinze angana atya, nta mukobwa uramwirukanye amufata amashati amukura amwaka cyangwa mitiweli. Uyu musore ni imanzi, mwamushimiye se? Ikindi arinze angana atya, nta hantu ndumva na hamwe bamuvuga ko yaciye ibigori cyangwa acukura ibijumba. Ni imfura idapfukira ku kirago, mwongere mumushimire. Ikindi rero nanjye mugiye kunshimirira, yajyaga aza hano mu rugo, data mubyeyi mwiza, akahansanga akantu ka mituyu, nkajya kuri butike nkitinza nkasanga yateye imitoma yafashe, nanjye nimumushimye. Eri noneho rero ukiri aha ngaha, hindukira rero muri abo bantu bose ubona ngo muri kumwe, urebe nk'ukwiriye, ubona ubwo ufite imperekeza njye gusura data bukwe. Ugenda data bukwe akuramutse, ntumuramutse ntabwo yabyaye nabi. Mutunga ikiganza hafi hano, uvuga uti do ujye hano, dore hano, ujye uti nuko. Noneho arakoze cyane. Noneho Eric rero nagira ngo uhindukire. Eri uretse gato, iyo ngingo wiyeretse, tugiye kujya ahantu hakomeye cyane, udatera ubwoba data, ntabwo nshaka kugenda ufite izo nshyimbo, iwacu ni amahoro. Nagira ngo unkundire, zamura ibiganza umere nka meya pepera bari ahangaha bose, zamura ibiganza byombi, mwabonye ko amaboko akora. Noneho rero hari igihe byanga amaboko ugakoresha amaguru, habaye bibaye ngombwa ko ukina football wabigenza ute? Twagiye turebe aha, nuko kamose aha. Noneho ngaho twagiye rero, tugere twiganire. Eric rero buriya twagiye turebe, noneho nuko ariko abo ko ari abayede wabahereje izo nshyimbo, abo ni abayede, bahereze bakomeze, burya ngo abayede ni abahereze, nimukomeze muyede sha. Nuko Eric rero nugera ahangaha uhagarara ahangaha, uzamunzanire muramutse, ntazandamutse. Burya ngo uramutswa n'abakwe aba yarabyaye nabi. Mubyeyi jya mbere undebere ko wongera umukore mu gihugu, ati egera umubyeyi arimo arakurembuza, musangane no kuri kw'Imana, musangane dore imyaka imaze kuba indi. Aturaho umukwe mwiza, aturaho sha, atuzaba umugabo ehehe. Nuko aha data arambwiye ngo ongera usubire gato mubiri, ariko ko usubira inyuma nushaka uhindukire usimbuke nk'impara uyu munsi ni samedi yawe, wishime kandi unezererwe. Noneho Eric, abo basore se mbona abandi murandeba nabi iki, ko atari ngiye gutereta? Yaritereteye, ntabwo ari wamutereteye, none murandeba nabi iki? Ubu barambura icyo abo basore mukabyara, ariko ndaje mbasengere, ntabwo mwabura byose. Nuko rero Eric data arambwiye ngo nta kintu kiruta wanjye, mutambuke neza, izo nshyimbo muzirambike hasi, nta kindi cyubahiro tubagomba. Noneho mugende data baturira ko namwe kuzubaka nk'abandi bose, agenda mugende baturira ajya bavuga ati mutazajya mu gusokoza ubwanwa sha. Nuko nimugende mukore mu biganza baturira kubaka, murebe ariya begeranye nawe mubyeyi amatara agiye muri rwa ruhande, maze ubundi rero ariko mwibuke za nshyimbo zanyu ntimuze kuzisiga mwamfura mwe, ahari mushobora kuza kuzikenera muzamuka ayo madarage. Mugaruka aha ngaha mbabwire ukuntu mugiye kugenda inkiko za shobuja. Abasore barya nabi, abasore ni benshi cyane, nta cyiza cy'abasore kibaho. Abasore iyo bariye neza barya ibishyimbo na capati, ubundi n'amandazi. Noneho ikindi, abasore ntibaryama barakumbagara. Uzi kugira uturinete nk'utu ngutu twiza utagira uduhanagura, nakubwire ngo ugende ugaruke amahoro. Barisiga bakisanga, barisangiza bakisigira, barisasira bakisegura. Ariko kandi namwe nimuhumure, Uwiteka utanga byose azabateturura, namwe mugire samedi yanyu. Ngo ni babiri hariya, abandi babiri hariya, ahubwo nibagira dododo, natwe tuzagira ibyacu no kurukumu. Ntabwo nzagutumira wowe uransebeje.